Boss wawe, ndakwiyamye, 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 ndakwiyamye. Ahubwo uratubwira ye babo, reba ni uko imyenda ya leta, nta nubwo wubaha n'uyu mwambaro koko. Ariko we, uzi ko uyu muntu azadukorera ishyano? Urugo rwose uzarusenya, uzadukorera ishyano. Ngo ninde waguhaye akazi? Akazi bwoko ki se ahubwo koko umuntu? Ugabanya amagambo. Afande, rwose tubabarire. Ngewe mva musobanurire, urakaza neza mu rugo. Uyu ni mushiki wanjye. Uri muzima maze? Ntabwo ari muzima uyu musore, sinzi umuntu wamuzanye muri uru rugo. Uri ihangane iwacu, ariko ihangane. Uzi uwamuzanye, ariko umujyana uramumenya. Ni ukuri pe, nushaka nunguwo umujyane. Mbabara utubwire, ubundi waje gukora icyangaha? Natubwira, grand frère, mugize ubujejeta amazi. Ye baba we! Reka tuvuge ibintu dusubire. Maze afite n'umwanya wo gusobanura. Dukomeze. Kubita ko ndi kukugira. Ngo ibi Kandi wewe urumva ko ndi kurwanira wowe, ni ukureka tukakurwanira. Ubwo ngewe kariya gashyi ngira ubutumwa. Cut, record, record, action. Ariko nanone uyu nguyu niwe wampaye akazi ka Inda ntukajya umvuga nanubwa nini. Gifite n'umwanya wo Ugakoze kwisobanura. neza rero, nanjye ndaguhemba. Baguhembe rwose. Oya, afande, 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 mbabarira musaba akantu kamwe, navuga akazi twamuhaye. Ubu se baguha akazi ko kumena abana ama? Ahubwo navuga ako kazi nyine. Afande, buriya mu kwisobanura. Wimwita afande wo mu munyamazi. Afande wabwira amazi. Tudasetse, action. Ako ni akareheza. Tugende, action, action. Afande, wenda mu Wimwita afande wo mu munyamazi. Ntabwo nanone. Iryo ni ikosa rya kabiri, kumenya ko umuntu ari afande ukamenya Ukabikorera n'amazi. icyo yabikoze Gusa nkana. ngiyo utabona ko nambaye imyenda y'ubusa nyine. Kizatera nibuye ku karere. Oya, akarere koroshye. Ubu se umenya umuntu ufite amanyenyeri angana kuriya? Uyu nguyu n'akarere. Uyu wapi warenze n'akarere, menya. Ariko mu buryo bwo kwisobanura, Umenya amazi ku uyu gihugu. niwe wampaye akazi. Inde akahe kazi? Ariko nibwo waba. Yaguhaye akahe kazi? Yaguhaye akahe kazi? Yampaye akazi ko kurinda sister. N'urushimba Ariko mana we, uretse gatoya. Wowe wakirinda. Grand frère, Ndakunda. ihangane. Yego. Ihangane gato mbanza mvuga ikintu kimwe. Yego radiyo. Ngo namuhaye akazi ko kurinda uyu mukobwa. Iyi ni imodoka, ngo wenda barayibara. Kindinda, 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 kindinda. Uramurinda gute? Uru ni uruhinja. Undinda, undinda iki? Ubundi ko ariyo yawe bagukubise nkeya. Ukorera uruhe rwego? Mana, afande, mana, uyu muntu. Ukorera uruhe rwego mu buryo murinda? Afande, ni ugutera ibiraka bisanzwe, ntabwo. Utera ibiraka, uri umutayeri. Ituvuga ati afande mwihangane rwose, ntimuzagaruke. Ese. Wabonaga ari ishu, wabonaga kurangiza, kurangiza. Action. Eh, Yego, action. Wabonaga ari ishu, wenda ishu, oya, cyangwa cyo. Nkamufunga, nkabereka njyewe, noneho mwebwe nkabika uburyo mubwira abantu n'akamaro mufite mwebwe. Umva we. Muyobozi, Turi kumvikana. njyewe urumva uriya muntu wari umuhamagaye, arabizi ko uyu munsi ari kuwa kabiri, abantu bakeneye imirimo. Reka tugire vuba. Niyo mpamvu Nanjye rero nkeneye kujya gufata mwihangane, imiti. sibyo? Muyobozi. Reka tugire vuba. Mucunge umwete. Twihuse rero, uyu ni umuganga. Turi kumvikana, uyu ni umuganga. Ariko aka gashati nako ni akambaye. Ba mugabo, noneho ndaturase. Muyobo, ntabwo. Sahise abimentioninga, iyi nguyu ikeze ibindi. Ntacyo twabikatamo, twagiye. Action. Aka gashati rwose ntabwo. Ba mugabo, turaserera aho bigeze. Kandi ikindi, ni umuganga uvura iki? Banza utege amatwi nyine, mwanyoroheye se? None se twaba twahamagawe tuvugije ukuri? Hari uwamubwiye ko arwaye? Mwe mwigeze mumubwira ko murwaye? Ntawe wigeze amubwira ko arwaye. Muyobozi, ko mwe mushakira ibintu wenda tukarwara. Mwatuje mu Wakuze mu gihagararo, mu mutwe ntabwo ujya ukura. Ubundi uko ni ukuri, ariko Nta nubwo utega abantu amatwi ngo wumve icyo baguhamagara. Mugahamagara ku giti cye, mukamubaza nimba arwaye, akabasobanurira nimba arwaye, nimba atarwaye mukamureka amahoro, Mva akikorera akazi mugabo, ke ari. mva nkubwire ikindi utazi. Ariko urumva avuze Uretse. on his Ndi hano ku nyungu zanyu, mwitsaza mu mutwe rero. Urusha nyina w'umwana imbabazi. Abashaka ntabyo tuvuze. Uyu muganga niwe wapimye uyu mukobwa agakoko gatera Asaza atwite. Ese muri kuninza? Hano ntabwo tujya kuvuga umuyobozi, iminota n'ubundi yageze. Twagiye, ready, action. Uyu muganga niwe wapimye uyu mukobwa agakoko. Asanga atwite. Nababwiye iki? Munyumve mbanze mbasobanurire. Niwe wamupimye agakoko gatera sida, asanga yaranduye. Rero nawe uvuye mu mutego wo muri uyu mukobwa, niko genda bishyira. Umutego ki? Nakubwiye, uyu ni umuganga, niwe wamupimye. Ikimenyetso. Arabikibereka. Nanjye vuba vuba, ntitudatinda muri kuko bitubwiye kenshi umukobwa. Uretse nceceke. Ntabwo uramuzi cyane iyo mitwe. Bimwe bikanga. Murakoze. Bimwe mu majambo. Simbizi, kandi umuyobozi ari we uyoboye. Si mwambare mu gatuza. Mukeneye kumenya ikimenyetso cy'uko yamupimye. Yes, ikimenyetso. Ariko Mu ijambo. ubuzima bwawe. Waba mu ijambo. Yego. Narase ku ntego. Murakoze, dukoze iki? Twakoze iki? Amazina yanjye.